ni igihugu gito gituye ahitegeye dore ko giteretse kuri kilometero kari 26,332 wamaze kwibona ko ari igihugu cy'u Rwanda. Ni igihugu gituwe n'abaturage miliyoni 14,256,600. Ni igihugu kigaruye mu isi nzima dore ko iterambere n'imibereho myiza bikomeje kwiyongera umunsi ku wundi. Kugwiza imitungo ihambaye kandi iryoheye ijisho biri mu mboni y'ubona ubwiza bw'umujyi wa Kigali dore ko ubwiza bw'imiturirwa igendwa na benshi bikomeje kurwambika isura nziza mu ruhando mpuzamahanga. Inama ndetse n'ibikorwa bihambaye bireberera ibihugu byinshi ku isi biteranira muri zimwe mu nyubako za hano iwacu mu Rwanda, by'umwihariko ku gicumbi cy'ubwiza cyategeye imisozi kikaba gisakajwe inzu z'imitamenwa. Icyo gicumbi nta kindi ni umujyi wa Kigali. Nyihanganire mbasobanurira impamvu mba ntangiye gutya. Impamvu nuko tugiye kujya dutera imboni mu rw'imisozi igihumbi tukavuga ku bana bane bose ba Perezida Paul Kagame ndetse na Nyiramongi Jeannette Kagame, umuryango rwose watumye u Rwanda rwongera kumurikirwa n'umucyo. Bahabwa agaciro kose gashoboka, aho bageze hose babakorera ingofero. Icyubahiro cyabo gihoraho iteka mu gihe nyir'ukubibaruka cyicaye ku ntebe y'ubutware. Iby'urugendo rwo kubaho kwabo bigendera mu mujyi wo gukunda no gukorera igihugu, kuko ibyo baba bararazwe bazwiho igikundiro, ubuhanga ndetse n'ubudahangarwa ikiremwa muntu cy'icyitegererezo cyagakwiye kuba gifite. Ubuzima bwabo buba bugizwe n'ubwiru buhambaye cyane kuko utapfa no kumenya iby'ibanze ku buzima bwabo. Mutera agatebe maze muce akabogi mwongere volume munyumve mwitonze mbaze mbabwire iby'ibanze ku muhungu wa Perezida Paul Kagame akaba n'imfura ye YVAN CYOMORO Kagame. Nge mugiye kubana muri iki cyegeranyo cya none ni JD. Iyi ni Deep Media TV, mbahaye ikaze. Amazina yiswe n'ababyeyi na YVAN CYOMORO Kagame, akaba umuhungu w'imfura Perezida Paul Kagame, akaba n'umusore ushinguye kandi w'igihagararo, umusore uba wifitiye icyizere cyinshi cyane kandi akaba azwiho kuvugira mu ruhame mu cyongereza kiyunguruye kandi kiryoheye amatwi. To people to send money than it is to do it here. Currently, you have a situation where you have a lot of really smart, young, energetic entrepreneurs. There are some challenges that are there. There's a lack of funding. There's a lack of incubators or mentorship that allows them to learn how to take these ideas that they may have and maybe get the other skills. We have to do the proper business practices. Uyu musore yavukiye mu buhungiro mu gihugu cya Uganda tariki 23 Werurwe mu 1990. Yavutse hari hashize iminsi 11 ababyeyi be bashyingiranywe, kuko bashyingiranywe tariki 10 z'ukwa gatandatu mu 1989. Ikindi kandi nuko byari mu bihe RPA yari itangiye urugamba rwo kubohora igihugu. Tariki 9 z'ukwa karindwi 2024 hari byinshi Perezida Paul Kagame yatangaje ku muhungu we YVAN CYOMORO Kagame. Ni mu kiganiro yari yagiranye n'abanyamakuru ku murindi w'intwari igicumbi. Yibanze ku rugendo n'uburyo yabanye n'umuhungu we YVAN CYOMORO Kagame mu gihe cy'ubuhungiro. Iki gihe rwose ngo YVAN CYOMORO Kagame yari umwana muto cyane. YVAN CYOMORO Kagame ni umusore mwiza ushinguye dore ko hari n'abatari bake bemeza ko ari mu basore beza igihugu cyacu gifite. Uyu musore YVAN CYOMORO Kagame ikintu azwiho nuko akunda kubaho ubuzima bwe bw'ibanga. Urugero ruto kandi rwumvikana nuko adakunda gushamadukira gukoresha imbuga nkoranyambaga kuko nawe umubona ari abiyitirira amazina ye. YVAN CYOMORO Kagame yabyirutse ari rwiyemezamirimo mwiza ndetse ibikorwa bya hanini byari bishishikajwe n'iterambere rya Afurika, by'umwihariko igihugu cye cy'u Rwanda. Mu byakunze kuranga YVAN CYOMORO Kagame n'ubundi ni ubuzima bwe bw'ibanga, ariko akaba nazwiho gusabana n'inshuti ze za hafi.
Uburezi bwa YVAN CYOMORO KAGAME bwatangiriye mu mashuri abanza mu ishuri rya Green Hills Academy riherereye mu mujyi wa Kigali. Amashuri yisumbuye yakomereje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ishuri rya Edfield Academy. Yasoje amashuri yisumbuye muri Gicurasi mu mwaka wa 2009. Nyuma y'amasomo ya segonderi yagiye muri kadete mu ishuri rikuru rya gisirikare rya Western Military Point Academy. Rikaba ari ishuri rihambaye kuko rifite amateka n'ibigo byihariye. Si byarangiye gutyo gusa, dore ko 2013 yize icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu by'ubukungu muri kaminuza ya Pace, ndetse no mu mwaka wa 2018 asoza icyiciro cya gatatu mu by'ubucuruzi muri University of Southern California. Nabwo si byarangiye gutyo gusa kuko byatunguye benshi ubwo YVAN CYOMORO KAGAME yatahukanaga impamyabumenyi mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza Masters mu ishuri rya Marshall mu bijyanye na Business Administration. Byerekanye ko YVAN CYOMORO KAGAME yakoranye inyota yo gushaka ubumenyi mu buryo buhambaye. YVAN CYOMORO KAGAME yakuze akora ishoramari, gusa byakomeje kubera benshi urujijo kuri iryo shoramari yaba akora. Naho ku byerekeranye n'imyidagaduro, YVAN CYOMORO KAGAME akunda umukino wa basketball ndetse akaba yarawukinaga ubwo yabaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Si ibyo gusa, dore ko YVAN CYOMORO KAGAME yari yarihebeye umuziki, dore ko atasibaga kuba ari kumwe n'ibyamamare byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tariki 18 z'ukwa gatanu 2020, inama y'abaminisitiri yashyize YVAN CYOMORO KAGAME mu nama y'ubutegetsi y'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB, kikaba ari ikigo gishinzwe ubukerarugendo, kwandika ibigo by'ubucuruzi ndetse n'ibindi bigo bigiye bitandukanye. Ese ni iki wumvise kuri YVAN CYOMORO KAGAME ugatungurwa? Twandikire muri comment, ukore subscribe kuri iyi channel. Njye wabagezaga iki cyegeranyo ni JD, iyi ni Deep Media TV.